mwiriwe neza bavandimwe banje nkunda umumeze neza nizere ko meze neza nanjye meze neza ariko niba utanameze neza imana yo mwijuru izubuzima bwacu itwitaho kandi iradukunda cyane ntago yifuza ikintu cyari cyo cyose cyakubabaza niba utarakora subscribe uyu ni umwanya wo gukora subscribe kandi niba uri mushya uyu muri kumwe ni Faustine niba usanzwe ndagushimiye cyane ko wahisemo kugaruka kuri the image tugiye kuganira ku mpamvu zituma wisiga amavuta akesha uruhu yarangiza akakwangiza uruhu abantu benshi bahura n'ibibazo byo kuba bisiga amavuta akesha uruhu bagatukura bakazana utubara ku mukuruhu yaba ari utubara tw'umukara yaba ari twa tudomo tw'umweru tuzo ku ruhu yaba ari gushya hano munsi y'ijisho hano ku matama ugasanga umuntu yisiga amavuta ariko aho kugira ngo amukorere ibyo ashaka ko akora nimba ushaka kugira uruhu rukeyemo ugasanga aragutukuje kandi wenda ntiwashaka gutukura ugasanga aragutwitse kandi wenda ntiwashaka ufe nta muntu wifuza gushya of course ntago wifuza gushya ahubwo ugasanga ibyo washakaga kugeraho sibyo ugeza ugasanga guteje ibindi bibazo byinshi birushe ibyo wari wifitiye n'ubusanzwe ibyo warwanyaga so tugiye kubiganiraho rero ntago turi butinde ni video y'igihe gitoya reka turebere hamwe ibyo tugiye kuganira ikintu cya mbere gituma amavuta gutwika uruhu cyane cyane amavuta akesha nuko wisiga amavuta atukuza ntabwo wisiga amavuta akesha wisiga amavuta atukuza icyo kintu cya mbere amavuta atukuza ni amavuta arimo hydroquinone kandi nyinshi amavuta arimo hydroquinone kandi nyinshi yangiza uruhu ntabwo atukuza ahubwo yangiza uruhu so rero iyo yashyize ku ruhu kubera ko kandi ikindi kintu usanga utazi na type y'uruhu rwawe ugasanga upfa gutura ibyo ubonye byose wasanze runaka isigaye amavuta na ukayisiga rero amavuta atukuza ntago ari meza cyakozera amavuta ya maecresisant akesha nayo biba bigusaba gushaka amaroginal of course so ndumva icyari cya mbere icya kabiri no kwigana kwigana ni ikintu kibasabantu cyane aho usanga runaka ngo niba ngo yisize amavuta ameze gutya ngo akabasa gutya ngo nanjye ndayisiga kandi wenda wafite uruhu rumeze gutya we ntago uzi uruhu abaho amokane y'impu reka mbite mbivugira ahangaha wenda nzabisobanura nyuma abaho amokane y'impu abaho uruhu rusanzwe icyo bita normal skin akabaho uruhu rw'amavuta icyo bita oily skin akabaho uruhu rwitwa dry skin uruhu rwumagaye rwa ruhu nyine rukakaye rwumye runasaduka cyangwa rufite n'iminkanyari hakabaho uruhu ruri mixed cyangwa se ruvanze shobora kuba ari uruhu ruri normal ariko rufite n'amavuta cyangwa se rushobora kuba ari uruhu dry ariko rutanda no kuba normal mwene izo mpu rero uzosukwarenye wenda tuzazivugaho muri video zizaza ntaga ngo ndi buhatinde ariko bigusaba kumenya ngo wa muntu ugiye kwigana uruhu rwe ni nk'urwawe hari n'igihe ufite mwene urwo ruhu ariko uruhu rwawe wenda rufite sensitivity rufite ukuntu rwiyenza ikinyarwanda kiza nubwo ari uruhu ruri normal nubwo ari uruhu rusanzwe rudafite ikibazo rudafite amavuta menshi rutanumagaye ariko ugasanga uruhu rwiyenza rudafa kwakira ikintu cyose ushyizeho ibyo byose rero ugomba kubitestinga tuzabyiga kubitestinga no kubimenya icyo ni cya kabiri icya gatatu ni ukwisiga amavuta mu ruhu rufite ibishishi iyo umuntu afite ibishishi ni nk'uko ufite igisebe ugashyiraho ikintu kitari umuti aho kugira ngo byorohe ahubwo usanga hajemo infection igisebe rero icyo ari cyo cyose ugomba kugiprotectinga n'uruhu narwo ruba rufite ikibazo ugomba kubanza kururinda ukaruvura iyo rumaze gukira nibwo uvuga utoke bwo nsubiranye uruhu rwanjye rusanzwe ruri normal uruhu rwanjye rudafite ikibazo reka mure gushaka amavuta meza agira uruhu rwanjye uko mbishaka hano igihe ubushaka kuvuga uti kwirabura kwanjye kumere neza kuba uruhu runyereye ruba uruhu rudafite amagaragamba ruba uruhu rwiza ibyo ushaka gukutuma uruhu rwawe ruba ugomba kubanza kuruvura indwara iyo ari yose rufite yaba ari eczema yaba ari pimples ibishishi cyangwa se bya bintu biza ku ruhu byo gushishuka yaba ari hyperpigmentation hyperpigmentation ukuvuga ngo uruhu rwazanya amabara hari bya bibara by'umukara cyangwa harimo ibara by'umweru yo rufite hyperpigmentation ibazo byose uruhu rufite ugomba kubanza kubikemura then ukabona kwisiga ya mavuta akora uruhu ahindura uruhu kurushaka ya ikindi gikomeye ni kuba
wisiga amavuta ugashyiramo hari ibintu abantu bakora ngo kugira ngo bizihute abantu bo mukunda ibintu byitwa quick solution ndabyanga jewe ugasanga umuntu nimba wenda yisize amavuta ya eclaircissa ayisashyizemo glycerine irimo eclaircissa ayisashyizemo serum yayo ngo irimo nayo eclaircissa agatayo gisabune yayo nayo irimo eclaircissa ese nkubwo ngo bw'urwo rubu koko uri gushyiraho ibintu ni nko kuvana umwana muri materinari rugatumushyira muri kaminuza ngenabigereranye ubanye umwana muri materinari rugatumushyira muri kaminuza kandi uko expectinga yuko umwana atsinda bomba biri bugende gute nakundi kuntu biri bugende uretse gutsindwa ahubwo akaba yanarwara n'indwara zo mu mutwe cyangwa ibindi bibazo nawe rero uruhu rwawe ushobora kuruzana ibibazo kubera kuvangavanga ibintu ngo iyo ugiye kwisiga amavuta ahindura uruhu rwawe ubugomba kwisiga amavuta yonyine nimba ari lotion nimba ari cream ukayisiga yonyine noneho warangiza ukabanza ukareba effect kwabanza ukareba nimba bikora gake byibura nko mu cyumweru aka nyuma y'iminsi irindwi akaba ari gutangira kubona aka tiny change agahinduka impinduka ntoya cyane shoboka ngo guhitumva ngo mu minsi tugenda ngo mfite wende birori ngo muri weekend ngo ndashaka gucya ngo nka uzatonyoka ahubwo bintu mukina nabyo ntago mubizi kandi uruhuye rwangiritse kurugarura biragora sinzi rimba mwara bigerageje mubizi cyane mba mujya mubibona ku bashuti banyu uruhuye rwamaze kwangirika kugira ngo urugarure muri mudu biragora so rero bisaba kwitwararika ukuruhu ikindi gikomeye kinakomeye cyane niba wesiga amavuta recresse ko amavuta menshi arimo recresse arimo hydroquinone usanga cyangwa se arimo hydroquinone usanga yumagaza uruhu usanga akakaza uruhu amera nkaho akamura n'amavuta original yararimo ikintu rero busabwa gukora ni ugushaka amavuta ya natirere ari original nayo meza ya arimo ari hydrant ari hydrata cyangwa moisturizing yo afite ukuntu aterito turuhu ahehereza uruhu iyo maze kugira rero ayo mavuta ahahereza uruhu biroroha cyane kubera yuko umubare kubera urusaku rwo hanze munsi nayo ndimo ngerageza gukora video yo hanze ngo ndebe uko bigenda harakazuba kenshi kugira ngo murabibona ariko ntacyo bitwaye reka nabyo tubigerageza turebe so rero amavuta arimo arimo moisturizer amoisturizing uruhu cyangwa se atera ubuhohe bere ku ruhu ubugomba kuyisiga ukayakoresha ukagenda uyasimburanya na ya yandi nimba amavuta ya eclaircissa uyisize iminsi itatu ubwo amavuta wenda ine mu cyumweru ya yandi ya natirere nayo urayisiga iminsi itatu ikintu bifasha kuba uruhu rwawe ruri bugere ugenda rumerera nkaho rwongera kwirefreshing niko nabyita ikindi nimba uri gukoresha amavuta ya eclaircissa ukabiri cyangwa ya hydroquinone uretse kungubana yaciye rwose imana ishimwe ariko nimba hari ukuntu wenda ukiyabitsa yo wari ufite cyangwa se wenda ukaba ufite ayo ngayo ya eclaircissa yemewe niba ushaka gucya neza ntiwangize uruhu rwawe bigusaba kuba uyakoresha ariko nukoreshe isabune yayo buri isabune igira effect kuruta igira effect mu gihe cyoroshye igaragaza resulta mu gihe cya hafi niyo mpamvu rero ubugomba kwitwararika niba uri gukoresha isabune ntuyikoresha amavuta niba uri wenda tuvuge nka cyaje uri kwalterna uri kuyahinduranya na ya naturelle cyangwa nandi mafuta meza afasha uruhu ubugomba ubwo wenda icyo gihe wenda ushobora gukoresha isabune yayo ukabukoresha amavuta ya naturelle hanyuma ugakoresha n'amavuta n'isabune ukaburi ko isabune ya eclaircissa ibyo byo birashoboka ariko mu rwego rwo kurinda uruhu rwawe kugira ngo utazabyicuza ibyo bintu urimo ukwiriye kwitwararika ibyo bintu nkubwi twiyiteho twita ku mpu zacu twita ku bwiza bwacu yes ku bwiza bwacu kugira ngo uruhu rwawe utazicuza ibintu warushyizeho cyangwa utazicuza ibintu warukoreye kuko kugarura ubwiza bw'uruhu cyangwa kugarura ubumuntu bw'uruhu cyangwa se ubudahangarwa bw'uruhu biravuna kuruta kubishyiraho so rero murakoze mwari kumwe nanjye Faustine niba utarakoze subscribe this is the right time to subscribe after subscribing ukore kuri notification button ukore kare kazogera kugira ngo tubone utuje tuguhita tuguhereza video za mbere ari wowe muntu wa mbere wo kugira ngo zikugereho mbere murakoze cyane rero ndabakunda cyane
naho utaha.